ahari ariko n'amezi atatu ari imbere yarasigaye kuri kontra ukwezi kwa kane ukwa gatanu n'ukwa gatandatu arasaba avuga ngo anaratabaza inzego z'igihugu munyishyurize ekipe ya Rayon Sport amafaranga yanjye imena tike nsubiri waje kuko aravuga ati niba barampagaritse nkaba nta kintu cyo gukora mu Rwanda nibampa amafaranga yanjye banamena tike nitahi niba uhagaritse umutoza mu nshingano ze nta burenganzira ufite gukora ku mafaranga ye icyo ni icyambere icya kabiri yavuze ko rwose cyitwa uburwayi yabeshewe yabisobanuye neza numva igifaransa nakurikiye interview yose tubanze duhere kuri icyo cyambere twihuta turagisesengura niba Rayon Sport yarahagaritse umuntu baya nabyo ni muhembeya niba mwishyura kuko najya muri Brazil itajyana muri kuko na suspension ye izarangira n'amasezerano niba nsigaje amezi 3 ukaboye wamagaritse urandikira mu Rwanda ngo nishyure amazu yo komo nibindi se ndakora iki nyishyura ngende ikindi avuga ko miliyoni 43 nizabishyuza ubwo n'amezi 6 oya ubariyemo amezi 3 ari imbere nandi bamuri 3 akaba 6 zikaba miliyoni 44 agomba kumuha akigendera kuko nubundi bisano yamaze kwirukana icyo ni icyambere icya kabiri abariyo bamenya cyamuteye ishavu avuga ko rwose ikintu cyo kumuvuga ko arwaye ari ibinyoma byambaye ubusa yerekanaga amaso yarebye koko n'umweru yavuze ko yabisobanuye yavuze ngo nge nagiye muri Brazil ndi mu kiruhuko ngeze muri Brazil njya gusura umudokiteri wanjye w'amaso babitaba ophthalmologue ngo ansuzume arebe uko meze nubundi abantu bakuze tujya kwiyogesha amaso bakoresha lasers ni technology igezweho nyine twatunwa nkakura bahanagura tatuwaje urayibona turatunwa bagenda bahanaguza mu maso yaransuzumye gusa ambwira ko amaso yanjye ameze neza atari ko kumpanagura amaso yari kuzabikora mu kiruhuko donc off season nagiye mu biruhuko aravuga ngo rero nta maso nambaye avanayo iPhone yaravuga ngo telefone nyirebamo neza akerekana atamaso yanjye nta muntu ndusha amaso ariko Rayon Sport ivuga ko kuri zose abantu bose barazambara abantu bose ivuga ko Robertinho ngo bajya no kumuhagarika ngo yabandikiye ibaruwa mu 12 ababwira ngo ndwaye amaso ndi kwivuza Rayon Sport namwe ati ivuze agaruka ativura ibaruwa abana mwandikiye ejo bundi baravuze ngo kubera ko yatubwiye ko ufite ikibazo cy'amaso twe ntago tukujije kwivuza ariko biraga kutagikora akazi neza genda ujye kwivuza wero ngo wero ishatemera ntabwo ari kwivuza avuga ko ari ukoza barambwiye ngo hari ibaruwa yatumye atina cyagiye muri Brazil gucegenda bakoresha consultation kwisuzumisha irahari rero iyo email niyo ushaka kumukora ariko igihari Rugaju ntabwo Robertinho yahagaritswe kubera bashatse impamvu president bwe yarabyivugiye ibyo nibyo gushaka nyine uko babidefanda Zandani nibiriya nyine byavugwaga by'abakina hari kindi muri Rayon Sport ngo gisigaye ndumva Rayon Sport ndumva ari ibyo akandi kano gato umaye nk'umunota umwe n'igice nakomaza kanavuga deuxième division ushake ubone ni nkuri remereye deuxième division abantu badushinja ko tutajya tuyivuga cyane deuxième division ejo kwa gatatu batangiye imikino ya playoffs n'amakipane bari kwishakamo biragomba kuzamuka mu cyiciro cya mbere ekipe ya Muhanga yakinnye n'ikipe ya Gicumbi banganya igitego 1-1 AS Muhanga yishyuye iminota ya nyuma so AS Muhanga izajya gukina match yabo ya kabiri na Etoile de l'Est ndumva ari ku cyumweru ingoma bazajya ingoma ku cyumweru hari amakuru yangezeho nijoro Zandani urumva avuga ko ekipe ya AS Muhanga ngo ifite ubwoba bwinshi ndetse yasabye irimo gusaba federation ko yabaha musifuzi mpuzamahanga kuri match bazajya gukinira ingoma na Etoile de l'Est kuko bavuga ko ngo bafite amakuru yuko ari ikintu kiri gutegurwa hari ingoma urumva ntago basaba byinshi barasaba umusifuzi mpuzamahanga cyangwa se umusifuzi federation izera ko ari inyangamugayo bagasaba n'itangaza amakuru ngo muzaze kandi muzane kamera kuko amakuru dufite ntabwo turi safe tugiye hariya mu bijyanye n'imisifuro bizize mu division ibintu biberamo muzazane kamera federation y'umusifuzi w'inyangamugayo tugiye ngoma twumva dutekanye kuko amakuru dufite ntabwo ari meza tuzabigaruka hwesho ariko uyu munsi mukino wakina Etoile de l'Est irakina na La Jeunesse barakina ku Mumena mu kanya gato saa 9 tuzayiganira ejo kuko n'ubundi wamugani iyo ngira bayarangiye tuzabiganira ejo birakomeye amakipe abiri ubwo dukomoza no kuri championnat dukora forcer championnat kwizagaruka muri weekend iyo Rayon Sport iri ingoma ariko wa Muhanga na Etoile de l'Est tuzanawureba tuzaba turiyo Rayon Sport izaba
wagiye se yakinnye na Muhazi nanjye ndamanura kamera ibintu numvishe nanjye nikanzemo ndamanura kamera hariya. Hanyuma reka tubabwire ko kuri muri Magic Lineup Lorenzo baraza kogeza match ya Manchester United n'ikipe ya Real saa 3 umukino ubanza baranganyije match ikomeye cyane. Nabonye Manchester United bongeye kugarura muzamu wabo uyu munyakameruni Onana yagarutse nyuma yaho bamukuriyeho muri shampiyona bakabirya n'ubundi basanze byose ari kimwe bamugaruye. Rero araza kuba hari n'indi mikino tukagwigira ko mu makuru yacu Radio Rwanda. Reka tujye muri Action College twakire Martin yavuye muri Action College. Martin ikaze mu rugo imikino.